Amacanshwe yanjye ubundi akoranye icyo bita shoes sanitizer. Shoes sanitizer ndazikesheje rwose. Bose arambesha rwose. Izi nkweto, izi nkweto zose ni izi. Uru nguru rurangana rwose n'ubwato bwa Titanic. Uru rurangana na Titanic. Hanyuma uru rwose arambesha rwose, ntabwo ndarukesheje. Rwose anutse inkweto, rwose anutse inkweto tururenge rwose. Amacanshwe yanjye akoranye sanitizer. Urabona ukuntu isi icya shoes sanitizer, niko amacanshwe yanjye yitwa shoes sanitizer. Bite shaka do? Ni sawa boss. Ibyo nakubwiye ko urabikoze? Rwose nabikoze boss. Inkweto wazihanaguye? Umva boss, ngiye rwose nazihanaguye ahantu hose hose hose, ariko ikibazo izi ngizi rwose urabona umuti washize, ariko ndi guhanaguza amacanshwe, urabona ko izi ngizi zakeye. Tujyane aho katasi. Uzabaze ntabwo turya dodo. Akira, fata amafaranga ujye kugura umuti, urumva? Tazansebya we. Ibi ni ibihumbi bingahe? Se si igihumbira, ni igihumbi boss. Kubuki? Ni igihumbi. Ngiye gusinya kontra mu Bashinwa? Urumva ushaka ukuntu bikora vuba vuba nsanga. Nta masibu. Ugiye mu kujya mu Bushinwa ubu ngubu? Hari igihe ugiye kujya mu Bushinwa uca ku nyanja. Hejuru. Mbese ubu ntabwo wowe uzava mu ndege ukambuka inyanja rwose, ukayambuka n'amaguru nka kumwe Abisirayeli bambutse inyanja itukura. Nawe kubera uru rukweto ureba ukuntu ari runini, mbona ari runini ruragenda rukaruta na bwa bwato. Hari ubwato njya mbona bunini ngo bambukiraho, iki gikweto cyawe kiraburuta. Ariko amagambo ugira uyavana. None boss kirananuka noneho ku rwego rwo hejuru. Ni ukuri. Kamenya amagambo. Jya ufura, jya uzifura. Gira vuba vuba uzifure vuba vuba. Sawa, ndazuza nzifure rwose, nzifura rwose boss. Ngewe nari nzi ko nzajya nzihanagura gusa, ubundi sinzi imeze. Njye ntabwo nari nzi ko no kuzifura rwose byemewe. Ariko nta kibazo rwose, nzajya nzoza boss. Nta ribi rwose, wumva utuje rwose boss. Boss, you are finished. Shoes, you are finished shoes. Shoes. You are finished shoes. You are finished shoes, ambara. Naguzesha. Naguzesha, ibyongereza byawe. You are finished shoes. Bisobanura ngo ngwino wambare inkweto nyine nanje kuzihanagura. Ubuki? You are finished shoes, ngwino wambare inkweto nanje kuzihanagura boss. Bereza ibintu isogisi. Niho warijyanye. Ijya nyizi. Wari urifite boss rwose, isaki. Isaki wari urifite. Ubuki? Niba hose. Usigaye ufura ugashyira amasogisi mu mashati yawe. Ubwo wowe uribagirwa. Wibagirwa. Wibuke uteke. Wibuke uteke. Utsigire, urumva? Kandi ubwo wariye yose bwo Abashinwa ntibari bukugaburire rwose. Abashinwa ntabwo bakugaburira. Ko ngiye mu nama se ngiye kurya. Mwari bidakugaburira. Ariko uratinda se? Ntabwo ndi butinde. Ngiye gusinyikura. Wajya hanze se? Sawa nari rwose ariko igishati dore ni kibi. Ni na kinini noneho. Mbise gute? Dore reba ahantu. Uzi ko do uba ahantu. Uwo suko yashati ari nini. Urabo bantu ntabwo ngiyemo. Tugiyemo tubiri. Na batatu bajyamo rwose bose. Iki gishati gikuremo. Kuramo iki gishati rwose. Kuramo iki gishati. Ah, uzi ubwenge. Iki gishati ni kibi. Uzi ubwenge. Abashinwa bashobora guhita bavuga ati do. Iki gishati ni kibi rwose bose. Kanze nkuzanire umupira. Ariko ishati nayikundaga. Wayikundaga ariko nyine ni kibi. Umukozi agiye kuzagira imbwa neza neza. Ikindi wambaye rwose nk'abantu. Umupira urabona koko. Ambara mbara tu. Ariko ushaka. Uzi ko burya ntago ngira ngo uri imbwa ariko uzikomoka sha. Uzikomoka. Nubwo nabimbwa ariko nabimbwa yo mu mujyi. Umva nkubwire bro. Ngewe ubu kumbona ngengura imyenda ishaje. None urabona nyifite. Iyo wambaye irashaje. Noneho reka nkubwire ikintu kimbabaje. Yesu mbega umupira we. Uzi no mupira wambaye? Yesu we. Ukorwa mu gihugu bita Satinski. Nguki? Mu gihugu bita Satinski. None icyo gihugu hajemo icyorezo. None ubwo batworeje kuri misiyo yo kugurira abantu bagifite ino mipira. Birambabaje. Dore ubu hano mfite imipira 400 maze kugura. Ahubwo nuwo ukuremo uwo mupira none Yesu we dore ipantaro we. Iyi pantaro nayo sinkubeshye. Nta nubwo ndi buyigure. Urayimpera ubuntu cyangwa ubyihorere ariko umenye ko uri butumbe amantuzi. Sinjye bikubwiye. Do iyi pantaro none Yesu we. Uretse no gusaza hajemo ibyorezo muri isi imyenda yiguze. Imyenda yose irimo ibyorezo. Wayimpaye nkayigura nkayisubiza ku ruganda ko hari umuti bagiye guteramo tukazayigarura wenda tukazahurira hano. Uramangahe? Areka nigendere. Umva se? Iki se? None mama cyo ariko dore rwose ariko uwunkureho. None uyu mupira unatera igituntu ngaho ukuramo. Ariko numende. Ntabwo numende. So ndagura ibintu birimo icyorezo mana. Akira ni ingofero. Oya ingofero yo yihorere. Ingofero yo yihorere igumane. None se ingofero yo yambaye. Buretse se kuvanga. Uramangahe? Koramo n'ipantaro tuvuganire hamwe. Kuko njye ndashaka ko utazarwara mwana. Urwaye byambaza umusore nkawe. Umusore mwiza nkawe. Akumatubutse. Reka ngo habonetse. Akira fata. None se boxer ntabwo uyitwara? Boxer. Oya, boxer ntabwo nyitwara. Boxer tera grippe n'inkorora gusa. Oyo yijyane genda. Sabwo turi kumwe. Fata yo ngaye. Fata yo genda. Ndagukijije icyorezo wapfuye wowe. Abakire n'abakene, abakire n'abakene, ntawabura imyenda ishaje ndabizi kandi ndabera ku giciro cyiza pe ndayigura. Abakire abagaga ndayigura neza neza.